Hari uwundi mwafandi muziranye? Umuntu nzi afande w'igihugu, perezida w'igihugu. Ni perezida w'igihugu. Ni iki wabwira perezida wacu se? Namwifuriza neza. Wamwifuriza ineza. Ngaho mubwira, gira icyo umubwira, reba muri kamera, ubundi ugire icyo umubwira. Nawe ndamubwira ngo amwifuriza amahoro kandi. Hello guys, mumeze gute? Mumeze neza? Nanjye meze neza. Ni Kisimbi Cyusa Pamela. Karibu kuri Aurore TV Show. Nanjye nashaka ko muganira, ndagira ngo mbabwire, just nashaka ko mumubwire kandi ndagira ngo muzaze muva aha mami kandi turabakunda, tubakunda kandi muzaze umwana rimwe abantu bakunda mami cyangwa muzaze mubi, natwe turabakunda abantu bakunda mami. Rero ndagira ngo mbabwire ko tubakunda kandi ndetse n'umuryango wacu wose. Rero turagira ngo tubabwire ko twifuriza neza. Rero turagira ngo tubabwire kuri subscribe, murebe aya mavidewo yacu turimo turakora kandi murebe kuri Orare TV Show. Rero turabiha ikaze, mbabwire mukore subscribe ndetse na share And comment. And comment. None se Pamela, Pamela? Come. Bite? Ni byiza. Umeze neza? Yego. Ni karibu kuri Aurore TV Show. None se ni iki wabwira abakunzi bacu? Nababwira ko rero bakunde kandi mbakunda kandi cyane. Bazi neza ahantu bashaka hose. Ibyo ngibyo. Wababwira ngo urabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Urifuza rero ko bakora iki kuri iyi channel yacu Aurore TV Show? Ni ikihe kintu wifuza ko bakora? Ndashaka ko bakora ibintu byose bakirwanira kandi ndetse nta kintu kibabaho. Ndetse kandi nta kintu kibabaho. None se uriga? Yego. Ubu ufite imyaka ingahe? 6. Ufite imyaka 6. Yego ko mwana, wabaye kangahe se? Nabaye uwa mbere. Wiga ku kihe kigo? Heritage. Heritage. Okay. None ubwo ugiye kujya mu wa kangahe? P1. Ugiye kujya muri P1. Okay, urumva uzajya utsinda se nawe ukaba uwa mbere? Yego. Cyane? Yego. Umwana utsinda agera ku cyo ashaka. Umwana utsinda agera ku cyo ashaka. Ninde wabikubwiye se? Nabibwiwe na mama wanjye. Mami wawe niwe wabikubwiye. None se wumva nutsinda nyine inzozi zawe wifuza kuzaba iki? Nifuza kuzaba afande w'igihugu. Afande w'igihugu. Ukunda kuba afande? Ni ukubera iki se? Ni ukubera njye mba nifuza kuba afande w'igihugu kubera ko hari igihe mbibona kuri televiziyo kuri Canal. Ubibona kuri Canal. Okay, nta wundi muntu ujya ubibonaho? Hari abandi bana baba bari mu rugo babireba. Mbese hari uwundi muhafande uzi? Eh? Hari uwundi muhafande muziranye? Umuntu nzi afande w'igihugu, perezida w'igihugu. Ni perezida w'igihugu. Ni iki wabwira perezida wacu se? Namwifuriza neza. Wamwifuriza ineza. Ngaho mubwira, gira icyo umubwira, reba muri kamera, ubundi ugire icyo umubwira. Nawe ndamubwira ngo amwifuriza amahoro kandi amahoro amugereho. Niyo SMS umufitiye. Umwifuriza amahoro. Okay, ngaho Pamela, urakoze cyane. Ikindi kintu se, uzi kuririmba ngo turirimbire? Nta karirimbo k'Imana se uzi ngo tukaturirimbire? Oya, niba mukunzi bakaririmbira. Ubu ngubu ntabwo ujya uririmba? Hari igihe mbibona muri telefone ya mami, ariko ntabwo ndabona abantu barimo. Ntabwo ndabimenya neza. Uzi kubyina se, ko tubona uri usa n'uri kubyina? Oya. Ntabwo uzi kubyina, ko tubona usa n'uzi kubyina? None se Cyusa, Karame. hari abana mungana baba batiga, ubona baba barabitewe n'iki? Baba babitewe n'ababyeyi babo kuko baba batabitaho. Ntabwo abo babyeyi baba bita ku bana. None se ni igiki wabwira abo babyeyi batita ku bana? Navuga ngo babiteho kandi bige neza. Ni igiki abo babyeyi bakora si ubwo ngo kugira ngo abo bana bige? Bashimisha uwo mwana nyine, bakamubwira ko ishuri ari ryiza, rituma umwana ajya icyo ashaka. Okay, hey, ngaho bwira ababyeyi bari kutwumva kano kanya badakora inshingano zabo neza, babwire nyine, ubagire inama nkawe Cyusa. Babe no muri telefone, bite ku mwana, ariko babige na daddy wabo. Rero ababyeyi baba barimo baragira, njye mbifuriza ineza, kandi ababyeyi badafite icyo bashaka ku mwana, abiteho kandi basubire mu ishuri, basinde, bareke imirwano kandi bige neza, bahungire mu mashuri. None se Cyusa, urabona hari igihe ukunda umwana wawe ariko nta bushobozi ufite, urabyumva? Ubwo nk'umuntu udafite ubushobozi afite umwana wiwe, ubwo ni iki yakora kugira ngo uwo mwana yige neza nyine? Urumva ni iki uwo mubyeyi yakora kugira ngo nyine umwana we abashe kwiga? Nyine yamugurira utuntu umwana yajyana ku ishuri nyine twiza, cyangwa ice cream, cyangwa ikintu cyose ashaka nyine, yaba ari biswi, umugati, irindazi, nta kintu. None se uwo mugati ni wamufasha kwiga? Yego, okay, kandi nta bushobozi yaba afite. Cyusa, nawe uri kutuvanga. Nyine nyine bamubwira ko ishuri ari ryiza, bakamugurira utuntu tw'ibashaka, yaba ari umugati, yaba ari n'irindazi. Nyine ibyo ngibyo turabyumva. Uwo mubyeyi ni umukene, urumva nta bushobozi afite, akunda umwana wiwe ariko nta bushobozi afite. Ni igiki wabwira uwo mubyeyi? Namubwira Imana imwiteho kandi imuhe kwitaho ku mwana wiwe. Okay. Ubwo se umubyeyi ntiyabyumvise ra? Ubwo umubyeyi uri kutwumva uri muri ibyo bibazo, Imana imuhe kubona ubushobozi kugira ngo abashe kwita ku mwana wiwe neza, sibyo? Azige. Yego. Ese umumaro wo kwiga ni uwuhe? Umumaro wo kwiga ni ukugera ku bintu ushaka. Ni ukugera ku bintu ushaka, ni ukugera ku nzozi zawe. Okay, ukazavamo umuntu ukomeye, nawe uzavamo umuntu ukomeye. Okay, bonne chance kandi courage. Sawa, bye. Bye. Cyusa, Karame. ko tubona uri umwana mutoya, ibyo ngibyo uvuga urabyumva? Karame. Ninde uba warabikwigishije? Mami wanjye anyigisha kubaha abantu kandi ndetse nakanatsinda. Ukanatsinda. Ndetse ni iki cyiza cyo gutsinda? Ugera ku mpano ushaka. Iyo umuntu atsinze agera ku byo ashaka, agera ku mpano ashaka. None se Cyusa, Karame. ubwo ugeze ku mpano ushaka, ugeze ku mpano nyine, urabyumva? Ubundi se impano ni iki? Impano. Akubwira ko impano ushaka, iyo umuntu atsinze rwose impano ashaka ayigeraho gute? Ni nk'iyihe mpano wowe nyine wumva ushaka? Impano ni uko impano. Ni iki kintu wumva ushaka, urabyumva, wazakora, urumva umaze kwiga ugatsinda ukagera kuri bya bindi byose, ni igiki wazakora ugakorera mami wawe ubikubwira? Nanjye nazazinza nakabahahira. Ukabahahira? Gusa wajya ubahahira iki? Nazaza mbahahira icyo bakunda. Ni ibiki bakunda? Ntabwo njya ndabimenya. Ntabwo uramenya ibintu bakunda. Kuki utarabaza mami wawe ikintu akunda? Ni mami wenyine wajya uhahira? Na daddy namuhahira. Na daddy wamuhahira. None se ugira abavandimwe? Yego. Ugira abavandimwe bangahe? Babiri. Bitwa gute? Ni Joderi na Jason. Hey, ni abahungu? Mm. Okay. Ni byiza cyane. Nase ko wikarumye niko? Ndishimye. Urishimye cyane. Ushimishijwe n'iki? Kuba ndi ahangaha ndimo ndanezerwa. Uri kukunezerwa kuba uri kuri Aurore TV Show, urumva wishimye cyane? Yego. Ujye wishima, sibyo? Ngaho mbwira ikintu daddy ajya akubwira, daddy wawe ajya akubwira ukumva urishimye cyane. Arambwira ngo ninzaza ngo azasange natsinze kandi natsinze cyane, azatubwira ibintu twese tuba twifuza mu buzima. Hey, akubwira ko uzajya utsinda cyane, niyo kintu nawe cyamushimisha. None mu gukora iki kugira ngo utsinde cyane umushimishe? Ndiga cyane. Uriga cyane, ubu ukora étude cyane. Okay. Ikindi kintu wabwira abakunzi ba hano kuri Aurore TV Show ni igiki? Nababwira ko ndezerwe ndahangaha kandi ku bwabo rero, kandi bakaba banyishimiye. Rero ndabasaba kuri YouTube yanyu kuba yuko nanjye nezerwe kuri ibyo byishimo. Uzajya uhora unaza kubasura? Mm. Uzajya uhora ubaganiriza? None se ninde wakubwiye kuza kuri YouTube kubaganira? Wabibonye hehe? Nuko nanjye mama abakina filime abazikina, nanjye narahisemo nanjye ati nanjye ngomba kuja kuri YouTube za mama. Ugahita uvuga ngo nawe uzajya ujya kuri YouTube za mami kugira ngo ubaganirize, uganirize abakunzi bacu. Okay, akandi kantu keza wumva, akandi kantu wumva? Ndabishimiye kandi cyane. Yo, urabishimiye cyane. Nabo barakwishimiye, abakunzi bacu barakwishimiye cyane kandi nabo baragukunda. Yego. Sibyo? Akandi kantu? Muzanezerwe igihe cyose. Ntibazanezerwa igihe cyose. Aha, akandi? Muzanezerwe igihe cyose mutazabamara. Uzaba uhari, si byose uzajya uza? Mu gihe nzaba ndi ku kazi. None se Cyusa, wumva uzatangira gukora ryari ko ukiri umwana mutoya? Nimba mukuru. Nuba mukuru. Ariko nyine mu gihe ukiri mutoya uzajya uza nyine kubaganiriza. Ndetse nuba mukuru uzaba ubanze cyangwa uzajya uza kubaganiriza? Ndaza nza kubaganiriza. Rero urumva ko nta Baza rungu. n'udufoto twanjye. Uzajya ubahereza udufoto twawe. Urumva rero ko nta rungu bagomba kugira, sibyo se? Akandi kantu ngo dusoze? Akandi kantu, numva ko igihugu cyose kigomba kunezerwa. Nibyo ngibyo. Ko ufite amagambo meza! Igihugu cyose kigomba kunezerwa. Ukunda ko abantu baba bishimye. Iyo abantu bishimye se ubibona gute? Ubona neza. Ubona bishimishije cyane, ukumva nawe uranezerewe. None se uri kumwe n'abandi bana mwigana, Ushimishwa n'iki? Nshimishwa n'iki? Nshimishwa no kwiga. Ushimishwa no kwiga, yego. Ni iyihe nama wagira abana mwigana? Nabagirira kwiga neza. Wabagira? Kwiga neza. Wabagira inama yo kwiga neza mugatsinda? Mm. N'imirwano bakayireka, bagahungira mu kwiga. Bagahugira mu kwiga. Eke, nibyo rwose, nibyo, mugomba kwiga kandi mugatsinda. Nta kandi ikindi wabwira nka teacher wawe? Ninde teacher kwigisha, yitwa nde? Teacher Anita. Yitwa teacher Anet. Ni nk'irihe SMS wamuha? Namuha SMS y'ibyishimo kandi nagafata nimba hari ifoto yiwe mfite nakayipositinga. Wayipositinga ifoto yiwe, wayipositinga. Nakayohereza na teacher. Ngaho rero Annette, musuhuze, musuhuze. Nabona kino kiganiro azavuge ko. Ko Cyusa yamusuhuje. Mubwire ngo ndagusuhuje tica wanjye Aneti. Ndagusuje tica wanjye Aneti. Kandi ndagukunda cyane. Kandi ndagukunda cyane. Akugisha neza. Yego. Aguha ubumenyi rwose. Yego. Ni umutica mwiza. Yego. Muramukunda cyane. Yego. Yo, Imana ijye imuha umugisha. None se koko nta karirimbo ajya abigisha ngo katuririmbire? Arakatwigisha. Katuririmbire twumve. Icyiza ni uko nzamukumva ndi mu wa mbere. Uzamukumva. Harya ugiye uvuye muri top ugiye kujya P1? Yego. Okay, uzamukumbura. Nese ubwo ntuzajya ujya kumusura? None se iyo tugiye kujya kuri dufite umutica utwishyuye, tugenda tukamuca tukamupepera, tukajya dukomeza tukajya kuri toyi. Umutica muragenda mukamupepera, mukamusuhuza. None se amasomo arangiye ntabwo wagenda ukamusuhuza? Nagenda nakamusura, nahundi nakamusuhuza. Okay, wagenda ukamusuhuza, n'ubundi uzajya ugenda umusuhuze, sibyo se? Uzajya ugenda umusuhuze, umubwira ati ndagusuhuje tica wanjye. Iyo nyuze ku ishuri cyagiye tugikayeho nza naramupepe, naramubonye, ntabwo nabonye ku ishuri kuko igipangu cyo ku ishuri cyari gifunze. Ntabwo wamubonye. Iyo umubona wari kujya kumusuhuza se ubwo? Yego. Ubwo se wari kuva mu modoka? Oya. Nayo kumupepa ndi mu modoka. Wari wagiye ku ruhande kugira ngo umubone. Yego ko ntacyo, ngaho muhe ubutumwa kugira ngo nakubona rero abone ko wamusuhuje. Tica, ndagusuje. Mwese ni tica wenyine Aneti, nta bandi? Hari uwundi witwa tica Ana. Yego. Nta bandi se? N'abandi urabasuhuje bose. Okay, Cyusa rero twishimiye kubana nawe, uzajya uza hano utuganirize, sibyo? Utumare irungu, utubwire n'utuntu twinshi. Mbese ntabwo uturirimbira vano, nta karirimbo kamwe konyine uturirimbe koko? Kandi turirimba tugiye gusenga, tugiye kunywa igikoma. Kavuga gute? We are playing, we are Ongera ijwi. We are playing, we are playing. Close your eyes, close your eyes. We're going together, we're going together. Lift ups, lift ups. Oh God, that's on our back home. Amen. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Okay. Yego bambi. Ako nako muririmba bigenze gute? Tugiye kunywa igikoma, tugiye no gutaha. Mugiye no gutaha. Ako karirimbo muba mugomba kukaririmba. Muba mugomba kukaririmba? Yego. Ni akaririmbo? Ninde wakabigishije se? Ni tica. Ni tica wuhe? Aneti? Tica Aneti. Oh, ni umuntu mwiza. Nta kandi karirimbo se? Nako konyine? Akandi nzababwira ubutaha. Akandi uzakatubwira ubutaha. Ngaho rero Cyusa, urakoze kubana natwe. Turagukunda cyane, natwe twagukunze. Twishimiye kubana nawe. Tuzajya tubora tuguhamagara utuganirize. Ngaho bye bye.